z'Abaruda mu birindiro bikuru by'Abaruda, baba bategereze, nta kibazo, barabakira nk'abandi bose twiriwe tuhakira uno munsi. Birumvikana impamvu. Namwe murakoze cyane, Five Guys TV mu Rwanda hose. Allo, allo. Good afternoon, Mr. President of Rwanda. Good afternoon, mumeze mute, mumeze mute? Umuyobozi mukuru w'Abaruda n'Abarudakazi n'uturuda dutoya n'uturuda dukuru byose. Na Five Guys TV, mumeze mute, mumeze mute? Na Five Guys aho ngaho mu kazi, tumeze neza. Turayokana, urabizi, twe tuba tubayokera kuri satellite za Ruda nk'abasaza bukuri. Satellite za Ruda ze, mufite satellite? Yo, ni urucabana, ujya urugira urucabana. Bashoye mu magorofa, mu mamodoka, mu nganda, natwe twashoye aho twashoye. Ubu tuzapezanye, tuzarebe uzatanga mugenzi we imbere. Nashatse kugura gitumo uyu munsi rero, nabana ubwo ari ku cyumweru, umusaza wasanga yaruhutse, nabanje nzamuka gitumo ku wa mbere. Birumvikana, rubaye urucabana, turahari, turahabaye. Ejo waba uhabaye. Birumvikana, impamvu zirahari zikugenza. Kari ugukomeza se kubabwira ukuri Abanyarwanda bagira ngo hari ikindi. Nta kibazo rero, urumva Abanyarwanda baba bashaka ukuri, nta mpamvu, natwe tuba tuhari duhetse ibikapu by'impamvu, ibisubizo, imifuka n'imifuka iriya y'ibiro 120, tuba duhetse ibisubizo, ntugire impungenge rwose. Aho murakoze, ejo tuzabasuhuza, turagenda tubasuhuza ngaho kuri headquarter za aho ngaho. Headquarter z'Abaruda mu birindiro bikuru by'Abaruda, baba bategereje, nta kibazo, barabakira nk'abandi bose twiriwe tuwakira uno munsi. Murakoze cyane. Namwe murakoze cyane, Five Guys TV mu Rwanda hose.